kubona amakerema maze kumenya icyo amategeko maze kumva icyo amategeko ateganya ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Uwimana Maria umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda ateganya biteganye. Jewe Sibomana Kirima maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Uwimana Maria umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Uwimana Maria maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Sibomana Kirima umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Havugimana Viateur umbera umugabo tukazabana nk'uko twabyiyemeje nkurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya.